burya kubana ni byiza ariko inshuti yawe udatenguha Imana imuhamagaye wumva ufite agahinda kenshi we burya kubana ni byiza ariko inshuti yawe udatenguha Imana imuhamagaye wumva ufite agahinda kenshi abaha n'urugero igihe twabanye n'inshuti yacu dusangira ibi ni byiza Marugira iramuhamagara ngo babane iteka igihe twabanye n'inshuti yacu dusangira ibi ni byiza Marugira iramuhamagara ngo babane iteka yanyuraga benshi mu bari bamuzi nta n'umwe utababajwe nuko yatuvuyemo iyo ntwari yatabaye yanyuraga benshi mu bari bamuzi nta n'umwe ndetse iyi mpanda niyavuga nibo bazaba ba mbere kuyumva natwe bazima ngo duhere ko duhindurwa usanga bimwana bacu mu kirere Yobu yaravuze ati wampamagara nakwitaba bashaka kureba imirimo y'amaboko yawe haleluya ubwo rero tugiye gusenga ku gucunguza uburyo umwete ko ikirere kiri mu guhinduka hanyuma tuje tuzasabe Rugira ayobore gahunda yo gusezera umubyeyi wacu nyuma yaho tumanuke hepfo tuje mu rusengero Mana kuru Mana ikiranuka se umwana wacu Yesu Kristo ijambo ryawe riravuga ngo wampamagara nakwitaba iyo uvuga turi kuri uyu munsi wo gusezera ku mubyeyi wacu bamaranye igihe kirekire yatugaragaje imbuto nziza haba kurera umuryango haba gufasha umuryango haba nanone kugaragaza imbuto zikwiriye abihanye mu itoro ryawe ibyo byose Imana yarabikoze reka tubafashe mu buryo bwo gusezera ntabwo ari ngombwa gusubira
ndagira ngo nsabe abantu mwese murimo hano musa n'abigiye inyuma mwegere ku nzu hatagira ujya imbere y'uwundi mwigire inyuma noneho tuze guhera hano kugira ngo aba ubuzima bwanjye bwose nabuhaye wowe kuko ni wowe shingiro
kubaho kwanjye. Ubuzima bwanjye bwose nabuhariye wowe, kuko ni wowe shingiro yo kubaho kwanjye. Ibyo nuze ibyawe, nanjye ubwanjye n'uwawe, nta buri kise ngufite, mwami ko umpagije, nta buri kise ngufite, mwami ko umpagije. Isi yose n'ibiyuzuye n'ibyawe mwami wanjye, ipfumbatuye ikiganza cyawe uhaza ibyaremwe. Isi yose n'ibiyuzuye n'ibyawe mwami wanjye, ipfumbatuye ikiganza cyawe uhaza ibyaremwe. Ibyo ntunze ni ibyawe, nanjye ubwanjye n'uwawe, nta buri kise ngufite, mwami ko umpagije, nta buri kise ngufite, mwami ko umpagije. Ibyo ntunze ni ibyawe, nanjye ubwanjye n'uwawe, nta buri kise ngufite, mwami ko umpagije, nta buri kise ngufite, mwami ko umpagije. biradutangaza, nta n'uwabimenya uko biri. Ariko icyo nzi iby'Imana ishaka, ariko icyo nzi iby'Imana ishaka, urugero ntabwo nabimenya byose, ariko nzi ko nzabimenya. Ntitugiturizwa ibyago biriho, ntitugiturizwa ibyago biriho,
ufite magari ibihumbi harimo n'iryo kwanjye icyo wamwitiye ngo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru icyo wamwitiye ngo ni ukugira ngo nzagere mu ijuru kandi ukweriya yajyanywe n'ingoga nanjye uko niko nzava mu isi ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbazwa ibyago byose bizaba bishize hariho guhimbazwa tuzaba ibihumbi turamyumukiza tuzamuririmbira twese urimanikira ukamuri byose ubuntu Kristo muvuge ngo haleluya kubizera Yesu Kristo uyu muririmbyi arayishura abantu umubabaro n'uw'igihe gito kubera kuko twizeye ko tuzabaho tutazongera gupfa aravuga ngo n'uw'igihe gito ijoro ngo nari n'igihe gito ariko uzi ijoro ry'ibigeragezo rizaritinda guca ariko ngo n'iki gihe ndirira kenshi muri iyi si turimo ngo ariko ikiza gituma turira ngo nuko tutarabona nitubona Yesu tuzonyurwa nitubona Yesu tuzibagirwa agahinda nitubona Yesu tuzibagirwa urupfu no gupfusha nitubona Yesu tuzonezerwa muvuge ngo haleluya arakomeza ngo hazabaho igitondo gihora kitazoshira ngo hari ijoro ngo twongere tujye gupagasa twongere hazabaho igitondo kimwe gihoraho kizogenda kidafite iherezo reka twakirane ibiteraniro turagira ngo twakire umuryango wa bugufi mukecuru yararimo turabakiriye wese yamwicaye abana n'abakwe n'abishwa mwese turabakiriye mwicare mu Imana mutekane Imana ibamugishe twakiriye barahana batabaye baturutse hirya no hino uko mwahangaha turabakiriye muri inzu y'Imana kandi mwagize neza gutabara mwese turabakiriye aho mwaturutse hose Imana iduhane umugisha amen. Imana kubakira muze ko duteranyije hano n'urupfu rwa mukecuru nyine turasaba abantu baturanye nawe cyane ababaye nabo mu Gasiro turabasaba ko bazi nabize batandukanye abanyagasiro ariko baze kurangazwa imbere na Rabi
n'uri kuvuga ijambo bambaye umugisha nk'uko bivuze uruhukiro rw'abaturanyi babanye nawe bakera kandi tukaba n'abana be tuba twarahuye tukiri bato cyane za 1969 numva natwe twari tubisize ariko turabana turakura tuba abantu bazima ndetse igihe kiragera tuba n'abashumba ngo twari tuyoboye arimo rero icya mbere ndashimira Imana kuba mukecuru akora ibintu bimeze bityo murabizi namwe babaye hariya ababyeyi benshi twabuze batabonye ibi birori ubuhamya bwe icyo gihe naribuze duhunguka murere ya mbere murabizi abantu bakuru babimenye twavuye ahantu bita Minembwe ariko yarakiri muto nawe umutwari we duhura ari abakatolika turabana igihe kiza kugera barahinduka tubana itorero kuva icyo gihe kugeza ubu ndabihamya ndi kumwe n'abahamya hano nta munsi twigeze duterana mu nzu y'Imana naho tubereye abantu b'abagabo tuvuga kuri mukecuru yakoze imirimo y'Imana myinshi yakundaga abashyitsi icyacumi ndetse n'indi micango myinshi kuko muyizi bagiye bayitanga ariko ndagira mbabwira akantu kamwe hari ikintu bakoze kandi gikora ku mitima yacu bari abahinzi borozi igihe cyarageze barampamagara barambwira ngo basatuye igisate cy'umurima wabo baragitangira Imana bajya mu murima barawusatura icyo kintu baragikoze kandi bagiye bakora imirimo itandukanye bitanga ku murimo w'Imana mukecuru Tereziya yari umukiranutsi yari n'inyangamugayo yari imfurakazi we bari bamuzi cyane kurusha twebwe abari kure nawe bakera ibintu byose bitarabaho wari uriyo kandi ibyaremye byose niwe wabiremye kandi wari ikintu cyose umwanya wacyo kugira ngo kibeho mbese nk'uko abagabo kuko nifuza kugenda ngo mbane na Kristo kuko aribyo birushaho kuba byiza cyane amen Yesu ashimwe amen haleluya amen twongeye gushima Imana kandi twongeye tugashima Imana kuko Bibiliya yo yemera ko tugushima iminsi yose hoba mu byiza hoba mu makuba kandi nyine bikaba nanjye ndahagarara ku munsi we kuko nabaye umupasiteri wiwe w'imyaka 8 numva ko tugiye guhagarara ariko umuntu ateye isoni
umuntu atanga kwifuza jene bazabakama ariko yuwe ni ubuvuga cyane ariko si ubuhamya bukagukije ariko nshimira Imana yambaye umwanya ariko turaganira ijambo ry'Imana aho twagisigiriye profession. Amen. Ejo twasomye ijambo turangije mu Bafilipi aravuga ngo erega niko Pawulo yibajije aravuga ngo erega kubaho ni Kristo ngo kandi gupfa ngo kumbereye inyuma narifunze ngo kumbe ngumya mvuga ubutumwa bwiza neza imbuto z'imirimo yawe ngo ariko kandi ngo icyo narisha kinini cyane ngo nuko noja kugenda akabana na Kristo ngo rero turi kubagira ayo magambo yombi amurwaniramo kuba ari hano no kuba yaragiye ariko nyuma za guhitamo aravuga ngo kugenda niko kumbera kwiza kuruta kubaho gupfa kurangiye gupfa we kubaho kuko ngiye bagiye kubana na Kristo biraruta ibindi byose kubaho. Yesu ashimwe. Amen. Ariko ijambo rikuru cyane. Amen. Ijambo rirangiza amagambo yose n'ubugingo. Ijambo rya gatanu tuzaba tugiye guhabwa ubugingo. Amen. Reka mbabwire aho niho ndangiye. Yesu ashimwe. Ubugingo burafite ibindi. Hariho Yesu yabaciye umugani abereka iby'ubugingo. Ngo yarababwiye ngo hari umuntu ngo watangira yigisha abantu. Bamwe ngo batangira mu gitondo abahemba gahunda abahemba denariyo imwe, ngo abandi batangira saa sita abahemba denariyo imwe saa kumi n'imwe nayo nabo abahemba denariyo imwe. Yes, amen. Hallelujah. Noneho bamwe bemeye mu 50 ntukamenya wishyize muri 50 uzoyunga byinshi ubugingo ni ku mirimo wazagorore kuzahabwamo akamaro ariko ubugingo wemeye none urabyumva n'uwemeye ke twese makiro. Hallelujah. Yes, ashimwe. Twese mu bugingo. Yesu ashimwe. Waranesheje gusa kandi kamere mishya tumubona hano abamwe batagaragara ariko reka mvugeho habamo umwuka hakabamo ubugingo hakabamo umubiri ariyo kamere hakabamo kamere. Ubugingo buza busa n'umwana ubugingo buza busa n'umwana ababyeyi bataye akarerwa ahantu bwaca agahamagara na wowe sinzi ko mubyumva. Ubugingo buba hagati y'umwuka n'umubiri. Amen. Yesu ashimwe. Ubugingo buba hagati. Haleluya. Uyishije umwuka wishimye za kamere kandi ubundi Pawulo yaravuze ngo kamere yaba iwe ngo mu bango yarayibambye mu bibambanywa na Kristo ngo apfana nawe ngo asukana nawe ngo yicaranye nawe. Haleluya. Ubugingo abazabubona bose ni abanesheje umuntu wake uzoreba hajya mu makamba atanu. Iryo kamba ryo kubona ubugingo ni abantu banesheje umuntu wake. Kamere ni ikintu gikomeye cyo kubuza ubugingo rero niyo utabizi kandi tukazari mufungurije ubugingo. Reka turaye Petero n'abantu bose ngo bamaze gukurikira Yesu babona basize inyungu nyinshi cyane z'ibintu byabo bari barabitaye. Murabibona bataye ibintu byose bari bafite baramukurikira abarozi n'abandi noneho ngo bamare gushika mu nzira baramuha batesta gikuru ariko kandi babona ko arabakoresha. Ese gukoresha abakuzi utarabasezeranyije uzobare yabakorera mu kazi aje kubakora noneho batura batazi icyaha Mutega baramutaye batari kose kodo wayo kira niki uzokubera arababwira ngo
uzobaheza isubizana ariko mu nyuma y'izo subizana uzobaheza ukikora urezi mariko haleluya icyo tubikiwe cyane nyuma muri bita muri za nyungu tuzunguka kubona ubugingo budashira bw'iteka ryose Imana idufashe kandi Imana ituganje Ose pastori ijambo ry'Imana urumva ko duhumuritse sinzi niba mwamutegereye neza uwamutegereye yafashije utugurisho turirimba indirimbo baririmbyi baze badufashe kuririmba indirimbo dutura urwo turu dushimiye mwese mwabaye mu giteraniro mwese ubu ahangaha twashimiye n'abagenzi bafashe kuririmba Imana ibaduhereje iteraniro ryacu rero rirashoje tugeze n'undi mwanya kugira ngo dusabe MC atambuka hano imbere akatuyoborera gahunda ya kabiri y'umuryango umuntu utugezaho umwirondoro w'umubyeyi wadusize wa mukecuru ni Dominiko atambuke tugezeho umwirondoro nyuma y'umwirondoro turahaguruka dusanzwe tubyiza tuje gato hanyuma tumwibuke by'ubuzima murakoze amazina ya nyakwigendera yitwaga Madamu Murezi ise yitwa Tsimbanye Yohana nyina yitwaga Nyirasimbizi Elizabeth aho yavukiye mu Biki Cosma mu mwaka w'1952 akaba atabarutse afite imyaka 90. Abana babyaranye abana 13, abahari 7, abahungu 5 n'abakobwa 2. Abitabye Imana ni 6, abakobwa 2 n'abahungu 4. Akaba afite abuzuye yari afite abuzukuru 49, abuzukuruza 96 n'ubufifi 9. Abamukomokaho bose rero bakaba abantu 167. Imibereho ya Kristo yabatijwe mu mazi menshi 1974, akaba yari umubitsi w'amaturo irimbuka, yari umunyamasengesho kandi yatangaga icyacumi n'amaturo, yacumbikiraga abashyitsi b'itorero uretse n'ab'itorero umuntu wese w'umugenzi igasiro byari bizwi ko bakira abashyitsi neza. Imirimo yakoze yari umuhinzi mworozi,
yabikoze neza cyane, abireresha n'abana be, ndetse byamufashaga gukora neza n'umurimo w'Imana nk'uko yari yarabihamagaye. Ikindi yari umubyaza w'ababyeyi bose, yabikoraga kubwitange, nta gihembo ahawe. Hari igihe abaganga ba leta biyambazaga mu gihe zabaga ari ngombwa. Yagiraga ibikoresho by'ingenzi byifashishwa mu kubyaza. Mu magambo make yari dogiteri. Mu minsi ye ya nyuma, nubwo yari afite intege nke z'umubiri, yakomeje umurimo w'amasengesho, ntiyigeze ateshuka ku nshingano. Urugendo rwe rero akaba yararusoje ku itariki 29 Mutarama 2022 saa 11 za mu gitondo, akaba azize indwara yaramanye igihe kirekire. Imana rero imuhe iruhuko ridashira, kandi twese dukomeze kwihangana. Reka basabe, tumaze kumva umwirondoro nyakwigendera, dufate umunota umwe kugira ngo tumwite. tugiye rero nanone gukomeza dutanga ijambo kugira ngo baduhe ubuhamya bw'uyu mubyeyi ugendeye, kandi dukomeje no kwakira no guha ikaze abavandimwe inshuti barimo kugenda baza muri aka kanya. Reka dusabe rero mwumvise ko umuryango asize wari umuryango munini mugari urimo abantu 167. Muri abo hari ari hano, ariko abo bantu barimo abakobwa be n'abahungu be bashatse n'abakobwa be bashatse kandi, nubwo abo bakwe n'abakazi abari hano barahabona. Ni ukuvuga ngo turasaba umuryango wose wa Porwiki Cosma, abana be, abakwe be, abakazana be, abuzukuru n'abuzukuruza bari hano, muhaguruke nabo baravugamo abantu bakeya. Turaza kubabwira abantu bavuga bafata ijambo, nibahaguruke begere hano hafi kugira ngo tubahe mu rwego mukuru abarangaje imbere. Gracia nawe uzadutangiraho ubuhamya, begere hano kugira ngo muduhe ubuhamya bw'uwo mubyeyi. Inzira zigoye kandi n'umunsi akagora, ariko hamwe n'Imana izo zose zirakunda, birashoboka. Bimaze gushoboka, abantu baraza, abenshi barambuza haba abantu n'abanyana batari kwezi dukora, ndabahakanira nababwira ngo tuzabikora, ariko ahakuru n'ahantu ugomba kugenda ukazakora ngo umukecuru ibintu birakunda hamwe n'abafasha Imana ibahuje cyane cyane. Nshimiye uriya mugabo w'izuru n'umugore wiwe, umukecuru twabana nawe turamwihanganira igihe cyane, hamwe n'umusaza umusaza akagaragaza turamushima, ariko namamagiza amahirwe kuko ntabwo mushyinguye umwe, ese twebwe twabana mu mukareka. Uyu mugabo w'izuru n'umugore w'umusaza mutambuke bagaragaza amahirwe, ayo mahirwe n'ababwira
umusaza we wacu tumenya kandi akoba kamaze kumenya kuzivogora aramubwira ngo muri arayimuhereza imigisha arayibona aramubwira ngo uzawusare kuzo yakoze serivisi none rero kuba mwagize umugisha uno munsi wa none umukecuru akarangiza ari hanyuma mu rugo ni uko mwarakoze imana irahereza umugisha kabashimira na mukecuru zera ntiworeka kubikora ese utabikora tuwukozemo zera umukecuru n'imana nayo kandi ni mushiki wawe avuka iwacu iboneka mushiki wawe ndabashimiye umuryango wacu w'abanyakarama nabo nababonye baje kuba imana yabafashe mukaza ngaba mbabonye tukaba turi kumwe abo tuvukana ndabashimiye ndavuze ngo namwe imana ibahereze umugisha rero iwanjye nasize hicara abanyakarama benshi bari bananze kuko nzi ariko umugabo umwe mu banyakarama aravuga ngo umugabo naramushimiye hano niho hanini kuruta ibindi tuzakora inshyika tuzakora ikindi kiriyo kandi no mu minengo bacu bariyo babikoze abari mu bugande babikoze nanjye nishyika nzongera mbikore noneho reka rero mbabwire imibereho y'umukecuru umukecuru njyewe twabanye nawe igihe kirekire ari njye njyenyine gusa tubana igihe kirekire cyane amaze kunzara inyuma yanjye yabyariye kane yapfusha nyuma arunamura abona kubyara abandi mu mibereho yiwe nasanze ari umukristo wo muri gatolika akomeye muri gatolika cyane nkiri umwana anigisha gusengera amasengesho yo muri gatolika akamfukamisha anigisha gusoma ishapure ya shapure baza basoma ibyo arabinyigisha kandi nkabona data ariko aramugenda inyuma data yari umugabo w'intwari cyane cyane ariko aho ngaho umukecuru akamuri imbere mu byerekeye by'ikanisa arabinyigisha kandi abapadiri baza uyoboza ko mu wa mbere kuja mu misi akagira umwete hariho umugabo umwe witwa Samusoni ise wabo wabarawe yigeze kuvuga ngo uriya mukecuru gituma azabona abapadiri baje akanagira umwete umwana kuri ibyo bintu yarabikoraga rwose nzogusengera buhoro uzamurikira ngamuhakanira turatuye imana ni igitangaza ahantu zituruka ntawuzi uhamenya njyewe sinzanywa amacupa abiri ndahaguruka ndora inzira turagenda ngo tugere mu nzira ntibashaka tiguhera none nsezeye gaturika pa ndayisezeye sinzoba icyambo cyanyu cyo kuzozamo inzoga mwihishe ari rero mpaye mwicishamo tugaturika ndayisezeye wumva kuko kera umukecuru amesheje ndataha ngo mare gushyika umwarimu wacu witwaga Dawudi se wabo wabarawe ndamubwira ngo nimusengere uvuye muri gatolika baransengeye yanagenda abwira pasiteri wacu witwaga Mushapa icyo gihe abapasiteri bari bakeya cyane ariko yari kumwe n'uriya mugabo yari kumwe na Samusoni nabo nibo bambatije nyuma nkurikiye umukecuru kera we yaramaze kumenyera impapuro nuko tubana nawe umukecuru yarumuze ngo ndangize mbona turamba yose yahiye ndetse mbona amahoro ndakana gushya uwo munsi niwo munsi umukecuru umwe muzamwumva mukamufunga ahera mu gisambu ariko cyane twe tukagira ubwoba bwa abaturuka mu bikuba birutse mu ibumbanire abaturuka mu bikuba baratwika igisambu umukecuru ashya urasubika mu mukuye ahandi mujyanye ahantu hari akabira aka kabiri umuriro tukinjira tuguma ahangaha ndamusasiye mumare kumusasira ndetse musigira n'umwivure ariko hari buke tuguma ahangaha tumaze kukureba umubiri wacu usanga turanga bamaze kwisuka benshi barahari umukobwa
nubwo hari abahungu n'imyenda bashatse kuvuga ariko uko murabimenye uwari ubayoboye aravuga ngo yewe uyu mukecuru ni umukura ahangaha ibintu bizakomeye atanga abasore 6 ati mwikorere umukecuru mukura baramwikoreye bamugaje mu turamutegura umugabo yawe ngo bagaruke ngo buke uwo munsi ntihasibye uwundi mu isazi 7 turaterwa mu nyama yake igasira naho hari hasigayeho turaterwa ibitero bituruka mu bikuba ibindi bimanuka mu gashaka mu rugano ibindi bimanuka ku itara ibindi bihagarara kuri gasopo bati mubazinge bariya basigaye gasiro tubafata ariko umwana uzi zikora abo bana bari ahantu nabo bahagaze ku turango tukaba hahagaze bijya bintu ntibazabimbwira abacu barambwira bati noneho wowe shaka uburyo umukecuru agende niyo bakomeza kuza bagenda mu nka zaza zibashira neza ariko aribo bazana neza umukecuru nyine mushakira umugenzi araza arashyika amaze gushyika nanjye naje kuza nyuma nanjye sinabasanga hano none nkaba nshimiye Imana kuko uyu munsi wa none nabaye hano nkaba mperekeje umukecuru kuko naherekeje data. Imana ishimwe rero Imana imuhereze ngo uruhukire mudashira. Murakoze mzee, reka tubabwire abandi bagiye kuvuga. Ndashima Imana ko tugeze muri uyu munsi wa mukecuru turi ku birori byiwe, ndanezerewe cyane. Icyo mbaza gushimira Imana ni bariya bakecuru bari hariya bamubaye hafi, baramusengeye, baramusuye. Nimuhaguruke n'ubwo mwese mutaje, ariko nimuhaguruke mwese. Imana izabamugisha, Imana izabagirire neza. Hari n'abandi bataje, na nyina wa Muhizi na nyina wa Kanyegeri. Imana mwese izabagirire neza, nguri ari hariya yazabagirire neza, namwe muzagira iherezo ryiza. Ikindi mbabwira, mama ugomba kumuganiriza bakazabirirana. Icyo nshima Imana, nshimiye Imana yuko arangije bari kumwe nta rungu, baraganiriye. Uyu mugore yagerageje uburyo bwose, twagerageje gufatikanya. Imana itugejeje kuri uno munsi, nshimiye Imana. Ubundi kandi uye kurangiriza kuri iki kintu, sinshaka bariya bakecuru umugore yavuze nibita buri munsi waremwe n'Imana hageze haboneka abakecuru bamusura kandi bashika bakamuganiriza akamererwa neza, bakanamusengera n'amasengesho yo kumuherekeza. Abanyagitarama bose bazi gutabara. Ndashimira Imana kuba dushinguye umukecuru mu cyubahiro, kuko byaragaragaraga ko agiye gupfa nabi, atwikiwe mu nzu cyangwa se akagwa ku gasozi. Ubundi bwoba twagiraga nanone twaravugaga ngo abari kumwe nabo kubera intambara zari zihari nabo bashobora kugira ibibazo, baje kureba, baza kureba bamusize bakagaruka bakaba bagwa mu bitero nabo bagapfa. Ariko byose ntibyabaye, Imana yaramurinze araza, tukaba tumushinguye mu cyubahiro. Rero natekereje gushimira abantu gusa nindangiza ndaba ndangije. Umuryango wacu wa Munyakarama wadutabaye kandi n'inshingano zabo ntabwo bitindaho. Ndashimira abaturanyi baha kwa Mose, muramu wanjye cyangwa mukuru wanjye, baradutabaye kuva ku wa gatandatu batahava kugeza uyu mwanya wa none turi kumwe nabo. Ndabashimiye cyane, Imana ibaho umugisha. Ndashimira nanone n'abaturanyi banjye i Kigali, Gikondo, nababonye baje. Mu by'ukuri Imana ibaho umugisha. Iyo umuntu abona abantu bamutabaye, umwanya umwe wumva umuntu agize amarangamutima menshi, bigatuma wenda utekereza ute se wenda ahantu runaka sinagize intege nke,
nkaba ntarakoze icyo nakagombye gukora, ariko ibi ni ibintu byiza. Gutabarana ni umwanya mwiza cyane, kandi ndanabatuma kugira ngo babwire abo bahagarariye ko byatunejeje cyane. Ndashimira abo dusengana baje bari hano. Nabanje gutekereza wenda ngo ndagenda gusa icyiciro abantu buri cyiciro, ariko mbona ko byadutwara umwanya, mbona nta mpamvu biyumve, kuko nabo ntavuga si uko ntari nkeneye kubashimira, ariko barambabarira kuko ntaba mbikoranye ubushake buke. Kugira ngo tubashe kuvuga turimo tubona umubyeyi hano, ariko nanone natwareka njyewe ntabwo njya mu mateka yo muri za 50 cyangwa se andi mateka tutabashije gukurikira. Njyewe ndavuga amagambo makeya mpereye ku Kabara kuko niho navukiye. Pasiteri yatubwirije nimugoroba ndetse n'uyu munsi ntitwari kuba watungana gutya turi mu kiriyo cya mukecuru. Kuko iyo mpamvu rero twarahumuritse ubwo twabonye mukecuru amaze kugera hano. Yahageze ananiwe cyane, ariko turavuga ngo ubwo abashe kugera hano turishimye. Mukecuru rero kuri uyu munsi wa none nubwo tubabaye, ariko ko turavuga ko ari ibirori, ko bataragiriye ibibazo hari mu buryo buri fizike cyangwa se mu bundi buryo. Ni ukuri muri abatabazi beza. Hari abaduherekeje, abo dukorana bari hano, hari abo dusengana, ibyo byose sinakwirirwa mbirondora, ariko gusa mwumve ko muri abatabazi beza. Mukecuru kuva ntangiye kumubona, ntangiye kumenya ubwenge, namubonye ari umuyumbe pe. Namubonye ari umuyumbe, niyo natangiye kumva umuntu usenga mu gicuku akaja mu mwuka, akaja mu ndimi. Bukeye kujya abana bagira amatsiko, ndakubimubaza ese ko iyo urimo usenga uzujya urimo uvuga ntitwumve? Arambwira ngo aba yanezerewe. Uyu grand frere hamwe abo bantu bombi nibo baduhaye amahirwe yo kugira ngo twige. Yaranshyigikiye cyane uburyo igihe cyo kujya ku ishuri cyarageraga bakampeza ibikoresho bisanzwe minerivare, ariko nagera ku mwanya wo guhaguruka akanjyana mu cyumba akansengera. Ndashima Imana ku bw'uyu munsi yemeye ko duherekeza mukecuru. Ndashima Imana yamurinze muri ibyo bihe bikomeye batubwiye, barabimbwiraga nkababara, nibaza ukuntu bazamutwiga amasenga. Imana yihaye icyubahiro ko yamuzanye kandi ihabwa icyubahiro. Ndashima Imana ko aruhutse neza. Mu bushobozi bwose twari dufite twakoze uko dushoboye, ntiyabuze amata, ntiyabuze umwenda. Ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Ndashima umuryango wanjye nashatsemo, bihangane, twese twihangane, kandi Imana izaba hafi yacu. Ndashima yuko Imana yemeye ko rye avuye iriya aza aba mu rugo, turabana amezi angahe, turamumenya. Abuzukuru ntabwo bari bamuzi, bagirirwa ubuntu bwo kubona nyirakuru, kuko njye ababyeyi banjye ntabwo bigeze bababona, bahoraga bafite ako gahinda. Ko we bamubona, bagirana ibihe, vakanse bakajya kumusura. None Imana iramwishubije, tuyishimiye ko yemeye ko bamumenya. Ko yaradukunda, twari abakazana be 5, ariko nta n'umwe bakorwaga, kandi yaradukundira n'abana. Yari umubyeyi mwiza. Kumubura uyu munsi tubabaje cyane, ariko Imana nayo yamwishubije kuko yari ananiwe. Rero ndashima Imana ko Imana yadufashije tukaba tubaye mu birori bye by'uyu munsi. Ndamwifuriza iruhuko ridashira. Kuvuga kuri uyu munsi kuko nyakuri
bagize amahirwe yo kubana na kaka cyane. Ndibuka iyo sogokuru yazaga amaze kuvuga ngo babaho umwana wo kuja kubavomera no kubatoragurira, ibyo bitandukaga mbere ngarusha abandi bamenyamo kuko nari nzi ko kaka ari inshuti yanjye cyane. Nabaye nka kaka kenshi rero kuba duhagaze aho ngaho tumuvuga no kumuvuge numva ufite amagambo menshi yo kumuvuga, ntabwo bihwanye n'amasaha dufite ariko ntawabona umwanya wo kuvuga kaka kuko kaka yari intwari cyane. Icya mbere nshima Imana ndashima Imana yabashije kumukurira siwe. Kaka yari afite amahirwe menshi 99% yo kuba yaraseka mu gisambu cyangwa urukundo, ariko ndashima Imana yabashije aramukanye bakamugeza mu minembwe aho azabasha gutegura. Rero ndashima n'Imana yabashije kumuha indege kaka kakagera aho ngaho tukaba duhagaze ku murongo kuri uyu munsi. Imana ishimwe. Ndashimira ababyeyi bacu bitaye kuri mukecuru nk'uko bikwiriye, ariko mbere tutarabashimira reka duhere ku mukecuru. Umukecuru kakaba hano yabashije kwita kuri kaka cyane, kugira ngo n'abasaza be basaza bamushinga kugira ngo babashe gutanga kaka ngo baze kumurera, ni uko yari azi ko hari uzamwunganira. Ni ukuri uriya mukecuru yatubereye intwari kandi yatuhaye urugero rwiza. Rero uriya mukecuru turasaba ngo ahaguruke, hari impano twamugeneye. Kaka kaka naze tumuhe impano, yabashije kwita kuri kaka nubwo kaka nubwo yitaye kuri manyanayo, ariko nanone kandi tuzi ko hari byiza nk'uko kandi kikaba amahoro. Turagushimira kuko waduhaye ikomezi abantu bose, umuryango w'umubyeyi n'abungeri babanye nawe igihe kirekire, n'abantu bose baje bahuye. Mana turagushimira kuko wabemereye bose kubaha amahoro. Turagushimira ko wahuye uyu mubyeyi mu minsi yose yararushye. Uri Imana izisubiza igihe ushakiye. Turagushimira kuko ari wowe wavuze ko uyu munsi bizaba bigeze ku mwanya wo kuruhuka kwe. Reka tukwiyegereze muri uyu mwanya tugiye kumushyira mu nzu ye, ibyo Bibiliya ivuga ngo abantu bazaruhukiramo, kandi igihe cyo kuzozamurwa akaba arimo bazagenda bavuye. Mana ubane n'abantu aho bajya, uganira n'abantu baragenda mu byuma, kandi utabare ube umutabazi, kuko uwo gutabara si none gusa, uri Imana itabara kurusha abantu. Mana yacu ubane natwe, dufashe mu mirimo yose ikorwa, abari imbere bagenewe kuyikora ubayobore, ubahereze ubwenge n'ubwitonzi n'ubushishozi bwo kumenya ibyo bakora n'ibyo bavuga. Ni mu izina rya Yesu tusenze, amen. Hari windi sinziza cyane twasezeranijwe n'Imana, tuyitegereje twizeye kuko data idufitiye aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi. Aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi. Tuzaririmbira mw'ijuru indirimbo z'abakijijwe, ntituzongera kubabara, tuzashira agahinda rwose. Aheza mw'ijuru, tuzahurirayo bagenzi. Aheza
tuzamusingiriza ubwo buntu yatugiriye n'urukundo rwe n'imbabazi n'imigisha byatwungukira aheza n'ijuru tuzahurirayo bagenzi aheza n'ijuru tuzahurirayo bagenzi aheza n'ijuru tuzahurirayo bagenzi. na zirindwi haravuga ngo ariko nge ubwanje nzi yuko umucunguzi wanjye ariho kandi ko amaherezo azahagarara mu isi kandi uruhu rwanjye nirumara kubora nzareba Imana afite umubiri nzayireba ubwanjye amaso yanjye azayitegereza saa yindi nuko umutima wanjye umagwa n'urukumbuzi. Nanone Paul yandika Timoteyo wa mbere ibice 6 umurongo wa 7 aravuga ngo kuko ari ntaco twazanye mu isi kandi ntaco tuzabasha kwivanamo. Yobu warongera arandika mu gice cya mbere umurongo wa 21 aravuga ngo Uwiteka niwe wabimpaye kandi Uwiteka niwe ubitwaye, izina ry'Uwiteka rishimwe. Yohana, ubutumwa bwiza bwa Yohana igice cya 14 umurongo wa 1 kugeza ku wa 6 haravuga ngo timuhagarike imitima yanyu mwizere Imana ntegura hanyu kandi ubwo ngiye kubategura hanyu nzagaruka mbajyane iwanjye ngo aho ndi namwe muzabeyo kandi aho njya inzira murayizi. Toma aramubwira ati databuja tituzi aho ujya inzira twayibwirwa n'iki? Yesu aramusubiza ati ni nzira n'ukuri n'ubugingo ntawuja kwa data ntamujyana. Impanda z'Uwiteka zizavuzwa mu ijuru abayurya munsi mwiza uhebuje abakijijwe bo mu isi bose bazamwitaba abakoranyirize mu ijuru rye. Tarumbeta ya mwana itakapoliambara milele itakapopambazuka na wale wenye haki watakusanyika ng'ambo, majina yaitwa poloningweko. Majina yaitwa polo, majina yaitwa polo, majina yagambiye n'imbabazi zayo byinshi yavanye umuvandimwe wacu muri iyi si, nico gituma dushira uyu mubiri wapfuye mu butaka dutegereje kuzazuka kw'abantu bose ku munsi w'imperuka n'ubugingo bw'igihe kizaza ubw'umwami wacu Yesu Kristo uzagaruka mu bwiza bwe bw'icubahiro gucira abari mu isi urubanza. Isi n'inyanja bigarukane abafiriye muri byo, imibiri ibora yapfiriye muri we izahindurwa ngo ishushanywe n'umubiri we w'ubwiza akurikije uko afite ubushobozi bwo kumubashisha kwigandurira byose. Reka saba afite indabo. Majina yaitwa poloningweko. Ugazaza amagara amazina yawe bose mu gitabo cy'ubugingo ziko zumva izina ryanjye mwitaba. Uwo munsi
bazurwa bapfiriye muri we bave mu bituro nk'umucunguzi bazahurira mu ijuru n'abazaba bariyo nzaba mpari nanjye sinzaburayo. Wafu wa Kristo wafufukapo siku ile, tutashiriki na fahari yake waliochaguliwa. Arapfuye kandi uwo ari we wese uriho umwizera ntazapfa iteka. Turakwinginze twicishije bugufi Data wa twese ngo utuzure mu rupfu rw'ibyaha tugere mu bugingo bwo gukiranuka, uduhe ivyo kugira ngo nidupfira muri ubu bugingo tuzashobore kuruhukira muri we ubwo abantu bose bazazuka ku munsi w'imperuka. Tuzashimwe mu maso yawe kandi duhabwe umugisha w'umwana wawe ukunda cyane, azaha bagukunda bose kandi bakakubaha. Ati nimuze mwebwe abo Data yahaye umugisha muraga ubwami bw'abatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi, mubikore. Turakwinginze Data w'imbabazi nyinshi kubwa Yesu Kristo umucunguzi wacu, amen. Umuryango wa bene Data mbahaye pole nyinshi cyane kuko mwahambye umukecuru, mwagize amahirwe, mwaturushije amahirwe, jewe nayo natsi mwaturushije amahirwe kuba mwahambye umukecuru. Ayo ni amahirwe menshi cyane, niyo ndi mukwirirwa uku niyo mvuye. Pole cyane, mubwire Antonia ngo pole kandi Imana imuheze umugisha ku byo yakoze kurera umukecuru akaba amugejeje kuri uyu munsi. Imana imuha umugisha na pole nyinshi. Umuryango wa bene Data n'abana bacu mbahaye pole ababashije guherekeza umukecuru, ubundi kandi ni salamu nyinshi cyane. Burije duhuriye ahantu na Miriam, nuko Imana ibagiriye neza kuko mwahambye mukecuru. Ibisigaye muzatumenyesha, ibyo mwakoze byose muzobitumenyesha. Nabonye amafoto y'aho mwari muri mugiye nyine ku irimbi, ibyo byose arabinyeretse. Ngawe musuhuze bose mubabwire ngo nuko mwakoze cyane, mwakoze ku byo mwakoze. Nimba na Garasiyani yaje, uwo ni umugisha mwinshi cyane ku byo mwakoze. Ahasigaye Imana ibagirire neza. Ndidera Nyandagirwa. Iminsi yo kubaho kwawe Imana ifite mu kiganza, izi ibyo ibwira kukugirira ejo hazaza habe heza cyane. Iminsi yo kubaho kwawe Imana ifite mu kiganza, izi ibyo ibwira kukugirira ejo hazaza habe heza cyane. Garasiyani yakwegera hafi abashinzwe kumushyikiriza ururabo.
yacu rero komeza kubana natwe komeza guhumuriza imitima kubera ko tuzi ko ari we nyiri humure tubisabye Imana tubyizeye Yesu umucunguzi wacu amen. Reka dusoze tuvuga tuti ubuntu bw'umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana n'umwuka wera bibane natwe twese ibihe bidashira amen. Muraho bavandimwe, muri iki gitondo cy'uyu munsi ni ukuri tubabajwe n'uko mukecuru atuvuyemo. Mukecuru wacu yari umuntu mwiza cyane, yari umuntu twakundaga. Jye rero na mukuru wanjye Amose twumvishije tugomba kubohereza ubu butumwa kugira ngo tubafate mu mugongo, kuko mukecuru ari mwene wacu kandi ari nawe muntu wenyine twari dusigaranye wavukanaga na papa. Bikaba rero ari ibintu bibabaje mu by'ukuri, nubwo yari akuze ariko yari umuntu w'agaciro cyane, twamukundaga rero. Niyo mpamvu ubwo naherukaga mu Rwanda muri 2020 naje kumusura, nza kumuramutsa, ndanezerwa cyane kandi biranshimisha. Mu by'ukuri ndamuzi cyane, ariko muzi cyane mfite imyaka 8 ubwo mama wacu yitabaga Imana. Yaje avuye muri Zaire, muri Zaire niko hitwaga Kongo kera. Araza aza kuturamutsa, aza kutwihanganisha kubera ko ari njye wari mutoya mu rugo iwacu. Araza ahamara ibyumweru 2 aradutekera. Nukuri numvaga jyewe atasubira muri Kongo, ariko nyine kubera ko yari afite umuryango aravuga ati ndagiye, asubirayo. Nuko guhera icyo gihe rero nkiri umwana muto mfite imyaka 8 naramukunze cyane, kubera ko yaraje ukabona ko ikintu cyaburaga kirabonetse. Amuzehe papa wacu Sahiriza Isaac nawe akishima ati mushiki wanjye yaje kutureba, yaje kudusura, kuturamutsa, kutwihanganisha. Nuko ubwo hari nko muri za 92 nibwo yaje. Asubira rero muri Kongo. Yari umuntu mwiza cyane, nicyo kintu nahoraga nibuka ko ari mwiza, muremure, nubwo nyine yarashaje. Ubusaza nibwo bwamuhinduye, ariko mbere kera yari umuntu w'inzobe muremure mwiza cyane ukomeye. Tukamukunda rero cyane. Hanyuma nongera kumubona intambara irangiye. Yakundaga musaza we cyane, akaza kutureba nk'umuryango, akavuga ati se aje kureba ko twarokotse intambara ya jenoside. Asanga twese siko twayirokotse, ariko arishima aravuga ati nibura hari utwana twasigaye, hari musaza wanjye aracyafite utwana twasigaye. Nuko araza ahamara ibyumweru 2 aratwihanganisha. Nukuri nuko nyine isi nyine ari mbi, naho ubundi tuba twaratuye hamwe tukajya tubonana igihe cyose, kuko twahoraga tumukumbura. Nuko araza aratureba muri icyo gihe intambara ikirangira, aradusura atuzanira isukari, kubera ko intambara yari yasize ibintu byose byarasenyutse. Nta kintu na gito tukigira, nta nzu yo kubamo, nta hepfo nta karuguru. Nuko aratwihanganisha rero, aratuganiriza, atubwira amakuru yo muri Kongo. Aratubwira ati muhumure, Imana izabafasha. Kandi koko nyine Imana yaradufashije, kubera ko nyine yari umuntu nawe usenga Imana kandi wemera Imana. Ikimbabaza rero cyane cyane nuko rimwe na rimwe ntajya mbabazwa nuko batigeze bicara hamwe ngo batuganirize, batubwire uko bakuze mu bwana bwabo, ukuntu babayeho.
none igihe kikaba gisa n'ikigiye, burya igihe ntikigaruka batarabituganirijeho ngo twishare batuganirize. Nuko ariko yari umuntu mwiza kandi twakundaga. Ikintu rero namuvugaho rero, mukecuru yari umuntu w'imfura cyane kandi w'inyangamugayo kandi utagira mbereka. Rwose na musaza wiwe sinzi, wabonaga ari abantu b'intangarugero cyane, b'intangarugero. Rero nubwo batuvuyemo bakaba bagiye, ariko tujye tubafata nk'intangarugero, tugerageze kugira ikirenge mu cyabo kandi twizera Imana bizeraga nabo, kugira ngo tuzabashe kongera kubonana natwe tuvuye muri uyu mubiri. Mukecuru rero tuzajya tukomeza tumukumbure, ariko Imana nidufasha tuzabonana. Ikindi kandi ndabatashya mwese, na mukuru wanjye Amose nawe arabatashya, kandi mwihangane, Imana ibihanganishe. Nanjye uyu mwaka ninze nzahagera mbasure. Kandi rero abandi bahari mushiki wanjye Miriam na Rasheli nabo baraba bahari, nabo nyine bifatanye namwe nk'umuryango. Imana ikomeze ibafashe, kandi mu by'ukuri tuzakomeza natwe tubazirikane muri byose. Murakoze. Yari afite intege nke, ashyikira hariya igikoni, ariko musaza we nawe yari akiriho, yitabye Imana muri 2020. We yari akiriho, ajya kumureba hari igikondo, ajyana n'abana, ajya kumwereka abana atarazi, bari twabyaye nyuma yabo. Abana arababona, arishima, baramukanya, baraganira, n'abana barishima, baravuga ati twabonye ishangazi. Mbese umunezero, barataha rero. Nubwo yatashye, ariko tukamushyingura neza. Urumva arishimwe, nashima Imana. Wenda hari igihe tutari kongera kubonana, ariko Imana yarabishimye, turabonana. Turashimye rero kuko uyu munsi we wa nyuma, ibirori byiwe bya nyuma, Imana yagize neza. Mbese Imana ihabwa icyubahiro kuko uyu munsi wiwe. Ubwo rero duhagaze hano duhagarariye umuryango avukamo, umuryango wo kwa se no kwa musaza we. Hari abandi bagombaga kuba bahari, ariko bari kure, ariko turabahagarariye. Ubwo rero twese hamwe, umuryango avukamo, turavuga ngo Imana imwakire mu bayo, kandi muhe iruhuko ridashira. Barakoze, ariko gupfa kuri uyu mukecuru nshimira Imana kuko yapfuye tukimukuza tutaramuharaka. Yabanye n'Imana mu burwayi bwiwe, yiganiye yiganiye cyane, ariko nshimira Imana mbaraga. Imana ishimwe. Reka dutange twashimira abantu batabaye, duhereye kwa Nyagasibo babanye na mukecuru. Twabonye mwaje muri benshi bose muri iki gihe, ntabwo biba byoroshye. Mwatanze umwanya wanyu muraza, turabashimiye, mwakoze. Imana ibaduhereje. Turashimira n'indi miryango yose iranga, imiryango yose iranga iradutabara, abaturutse mu turere dutandukanye, n'abandi baturutse wenda sinzi hanze y'u Rwanda. Mwese mwakoze, mwagize neza gutabara, mwagaragaje urukundo. Imana ibaduhereje. Amen. Turashimira abanyamuhanga, by'umwihariko abanyamuhanga
mwatubaye hafi kuva mwamaze gucikana, mwabaye hano kwa Bizuru, mwamubaye hafi, mwarahataramiye, murabahasengera, bose mwagize neza. Imana ibakwemera. Dusoza, tugiye gusozereza ku bintu bibiri. Turavuga kuri famiye ya Bizuru Amos. Twari kuyitindaho k'umuryango. Ubundi hano mpagarariye umuryango wacu, kandi mbagaza aha mba mpagaze mu ijuru ry'abanyakaragwe bose. Zaraturenze tubura icyo twavuga, n'ubu ngubu ko turavuga twavuga, twabuze n'icyo twakora bwacu. Kandi ibi biri ku mutima wacu ntabwo turi kubisohora neza kuko biri mu mutima, ariko turabashimira. Mwadukoreye ikintu cyiza, mwaturereye umubyeyi, kandi nubwo ntabwo mwirereraga, ariko mwari mufite nk'abakecuru babiri, ariko mutanga umwanya, ari gukora na Ndoniya ari kugenda tukavugana, nyabuna ava ahangaha ugende usanga umukecuru, ariko mwapfaga kumubwira, ariko nzi yuko byose ari mwadukoreye ikintu cyiza, ntacyo twabahemba, ntacyo dufite twabahemba uretse kubashimira uko bivumbi. Mu izina ry'umuryango twabonye ngo bahiye umuryango wicaye usanga iyo nkitabura mu muryango, iyo nka yabonetse irahari, ntabwo twabaresha. Kandi murabizi iyo uri imfura ugira ibibazo byinshi. Se yarashaje asigara mu mwanya wiwe, arera abana hirya no hino, abakobwa n'abarumuna be bose ababa hafi. Aho bageze, aho umuryango wa Kosima ugeze, ni ukubera we warakoze nawe, warakoze ibihe byabaye bibi, ariko nubwo ibihari bibi ntitwabura iyo nka nawe twaguhereza. Iyo nka umuryango wicaye uravuga ngo nawe warakoze, umwanya wa muzehe urakora, ukoresha ubwenge, ukoresha amaboko. Mu by'ukuri iyo nka yabonetse, iyo nka nawe wayihawe. Ushaka kunywa fanta, ushaka kunywa amazi, tugiye kuyisangira. Ikindi tugiye kurangirizaho, ikiriyo kirarangiye, ariko rero gusura bibujije. Ari hano, muzamusure, muzakomeze kubagenderera, kandi ikiriyo turabishe ku mugaragaro, ariko muzakomeze gusure, mube hafi. Imana ibawumugisha. Reka dusengere fanta kugira ngo twese bayitugane. Mana data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye ko wabanye natwe. Imbere yacu hari fanta n'amazi, biwumugisha, tugwe neza mu nda zacu. Kandi turasenga tuvuga ngo ubwo tugiye kuva ahangaha, uyobora abantu bose, abasha kure n'abaja hafi, bageze mu ngo zabo amahoro, mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.